Injyana ya hip hop imaze imyaka irenga 50 yigaruriye isi yose. Ushobora kuba nawe uri muri 95 by'abantu bakunda umuziki ku isi. Iyo tuvuze umuziki, benshi muri twe duhita dutekereza indirimbo. Ubundi indirimbo ni igihangano. Ni igihangano kiba kigizwe n'amagambo cyangwa se lyrics, nanone kikagirwa n'injyana cyangwa se melody, kikanagirwa n'umudiho, ibyo bita rhythm cyangwa se beat. Indirimbo zikorwa kugira ngo ziririmbwe cyangwa se zumvwe hagamijwe kwishimisha, gukora ku marangamutima, kubara inkuru, guhimbaza cyane cyane mu rusengero, kwishimira intsinzi no kugaragaza uko twiyumva. Muri iki kinyejana cya 21 umuziki uri mu bintu bidufasha kwishimisha, kuryoshya ibirori, cyane cyane twifashijwemo n'injyana zadutse zisigaye zihimbwamo indirimbo bitewe naho zizacurangirwa. Uyu munsi reka tuganire ku moko asigaye ahimbwamo indirimbo zimwe na zimwe zigakundwa ku isi, ariko nanone turaza kwibanda mu Rwanda cyane. Muri izo njyana zikunzwe ku isi cyane cyane mu Rwanda harimo injyana ya Afrobeat. Injyana ya Afrobeat irabyinwa ikanumbwa cyane cyane n'abantu bari mu bitaramo cyangwa se abantu bari mu kazi kugira ngo ibongerere morale. Ariko nanone hari indi njyana ikunzwe cyane kurusha izindi yitwa amapiano. Amapiano ni injyana ibirimo ingoma nyinshi za Kinyafrika. Akenshi wumva indirimbo ziri mu njyana y'amapiano uba wumvamo ingoma cyangwa se beat kurusha amagambo arimo. Urugero nk'indirimbo yitwa Mika iri mu ndirimbo zakunzwe cyane kurusha izindi, ariko irimo amagambo atageze no ku 10. Ni injyana yatangiye gukorwa guhera mu mwaka wa 2010, izanwe n'Abanyafrika, cyane cyane Abanyafrika y'Epfo. Ubwo nabatuye mu gihugu cya Afrika y'Epfo cyangwa se South Africa. Akaba ari nabo rero bazanye ijambo ryitwa amapiano. Iri jambo rikomoka mu ijambo nanone ryo mu rurimi rw'Ikizuru rikoreshwa muri Afrika y'Epfo ryitwa pianos, akaba ryo ryakuweho ijambo amapiano. Indirimbo z'amapiano nazo ziri mu zikunzwe cyane muri iki gihe, zicurangwa cyane cyane mu bitaramo ndetse no mu tubari. Indi njyana ikunzwe cyane y'ibihe byose ni injyana ya hip hop cyangwa se trap. Ni injyana yazanwe n'Abanyafrika babaga mu mihanda yo mu mujyi wa New York hari mu mwaka wa 1970. Hip hop igizwe n'amagambo abiri ariyo hip ndetse na hop. Iri jambo hip bisobanura ikintu kigezweho, kumenya cyangwa se imyambarire, mu gihe ijambo hop bisobanura movement, kunyeganyega, dancing, kubyina cyangwa se jumping, gusimbuka. Mu gihe ijambo trap ari slang cyangwa se ijambo ry'imihanda. Akenshi ijambo trap ryakoreshwaga ku mihanda yo muri New York, ubwo ryakoreshwaga n'abasore n'inkumi birirwaga ku mihanda yo muri New York. Ubundi trap bisobanura umutego. Hari ahantu kera muri iyo myaka y'1970 hacururizwaga ibiyobyabwenge mu buryo butemewe n'amategeko. Nyuma yaho abahanzi batangiye gukoresha iri jambo trap nk'ijambo risobanura uburibwe cyangwa se ubuzima butoroshye. Gukoresha iri jambo mu ndirimbo bagamije gukurura urubyiruko cyangwa se abantu bose bashobora kuba baranyuze muri ubu buzima cyangwa se bakunda kumva inkuru z'abantu bababaye cyane. Ubwo buzima ni hustle life cyangwa se ubuzima bugoye, ariko akenshi injyana yakorwaga n'abantu bamaze kwiteza imbere cyangwa se bari kwiteza imbere, babaga bari kuvuga ku bukene bwabo, ibyaha bakoze ndetse n'intego zabo. Hari n'abita injyana ya hip hop injyana y'umujinya, bashaka kuvuga ko ari injyana ikorwa n'abantu babihiwe n'ubuzima cyangwa se bavuga inkuru z'ubuzima banyuzemo bushaririye kugira ngo bagere aho bageze. Iyi njyana ya hip hop ushobora kwibaza ngo ikorwa mu buhe buryo, cyane ko abenshi mu bayikora usanga bamwe batanayizi bagapfa kuririmba bagendeye kubo bumvise mbere. Ubundi injyana ya hip hop ikorwa mu buryo bwuje ubuhanga, aho uyikora ashyiramo amagambo atyaye, ubwo ndavuga lyrics, gukina n'amagambo, ibyo bita alternation, kwa kundi abasubiramo inyuguti ku yindi, cyangwa se consonant, kwa kundi abasubiramo ingombajwi ku yindi, cyangwa se anaphora. Anaphora ni kwa kundi abasubiramo interuro inshuro nyinshi. Muri injyana ya hip hop humvikanamo kubara inkuru cyangwa se storytelling ndetse no kuririmba ku muvuduko uri hejuru cyane. Abazi umuhanzi Eminem bumva injyana ya hip hop neza kurusha abandi. Iyi njyana icurangwa ahantu henshi hatandukanye, cyane cyane ahahuriye urubyiruko, kuko abenshi mu rubyiruko nibo usanga bayikoresha mu gusabana. Indi njyana igezweho muri iki gihe ni injyana ya R&B. Injyana ya R&B ibirimo amagambo y'urukundo cyane. Ubusanga indirimbo zayo zirimbwa mu ijwi rituje ndetse ryoroshye, akenshi riba rinagenda gake. Injyana ya R&B icurangwa ahantu hose, cyane ko iri mu njyana zikunzwe ku isi. Indi njyana ni injyana ya gospel, ni indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Akenshi zikorwa n'amakorali zikaririmbirwa mu rusengero. Gusa hari abantu basigaye babikora ku giti cyabo, kandi byagaragaje ko uyu muziki w'injyana ya gospel ushobora kuba watanga amafaranga. Urugero nko mu Rwanda hari abahanzi tuzi bakora injyana ya gospel ariko biteje imbere ku giti cyabo. Urugero nka Israel Mbonyi yagaragaje ko gukora umuziki wa gospel bishobora gutunga umuntu ndetse bikamwinjiriza n'amafaranga menshi. Mu bitaramo yagiye akorera muri BK Arena ibyinshi amatike yashiraga hakibura ibyumweru byinshi kugira ngo igitaramo kibi. Ben na Chance nabo baherutse kuza BK Arena mu gitaramo cyo kuramya no guhimbaza Imana. Hagarabo gusa kubera ko uwitwa Richard Ngendahayo ubwo yagarukaga mu Rwanda nawe yuje BK Arena, abantu baje kumva indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana gusa. Indi njyana ni ya gakondo. Izo njyana zose twavuze haruguru ziza nizazimije iyi njyana ya gakondo ku buryo itakigaragara cyane. Gusa nanone abahanzi bayikora bavumbuye ibanga ryo gukoresha ibikoresho bigezweho bitari ibya gakondo gusa kugira ngo bigarure n'imitima y'abakiri bato batabasha kumva neza gakondo, ariko nibura bakabakururira muri uwo muziki baba bakoreshejwemo ibyo bikoresho bigezweho.
wakwibaza uti abantu ba kera bishimaga bate batumva umuziki, bataririmba, batumva indirimbo ku maradiyo cyangwa se ngo bazirebe ku mateleviziyo? Gusa icyo kibazo abantu bo mu Rwanda rwo hambere ntacyo bigeze bagira, kuko nabo bagiraga indirimbo baririmbaga bitewe n'aho bari cyangwa se ikigamijwe. Dore amwe mu moko y'indirimbo zaririmbwaga kera hakoreshejwe ibikoresho bya kera bya Kinyarwanda. Ubwoko bw'indirimbo bwa mbere bwakorwaga kera harimo indirimbo z'inka. Zari ingenzi cyane mu muco nyarwanda, gusa nazo zagiraga amoko atandukanye. Ayo moko arimo izo bitaga amahamba, izi zari indirimbo zirata inka. Hakabamo izo bita amabanga, amahindura, indama, imyama n'ibyisigo by'inka. Ubwoko bwa kabiri bw'indirimbo za kera ni indirimbo z'ingabo cyangwa se ibisigo. Izi zasingizaga abami n'ingabo zabo, zacurangwaga mu bitaramo by'ibwami hakoreshejwe igikoresho cy'umuziki bitaga inanga. Ubwoko bwa gatatu ni indirimbo z'imirimo. Ubu bwoko bukubiyemo amoko atatu nanone. Ubwoko bwa mbere nubwo bita amavumvu. Izi zari indirimbo z'abavumvu baririmbiraga inzuki kugira ngo bazihamagare. Ubundi bwoko ni indirimbo z'abahigi cyangwa se amahigi, imiyango, amarekezi cyangwa se amagoyi. Izi zo zaririmbwaga n'abahigi iyo babaga bagiye guhiga. Ubundi bwoko ni indirimbo z'abahinzi. Izi ndirimbo bazitaga indirimbo zo kwitonga cyangwa se kwidoga no kuvuga isuka mu mirimo yabo. Ubwo ndavuga imirimo y'ubuhinzi. Ubundi bwoko bw'indirimbo ni indirimbo zaririmbwaga mu bukwe. Mu misango y'ubukwe naho wasanga bafite indirimbo zihariye, akenshi zakoreshwaga n'abasangiza b'amajambo mu misango y'ubukwe. Ubundi bwoko bw'indirimbo zaririmbwaga kera ni ubwoko bw'indirimbo zo gususurutsa. Izi zakoreshwaga cyane cyane mu bitaramo. Ibitaramo byaga byahuje abantu, wasanga harimo abantu batoranyijwe baza kuririmbira bagenzi babo. Ubwoko bw'indirimbo butandukanye bwakoreshwaga kera. Ubundi bwoko bw'indirimbo bwabagaho kera ni ibyivugo. Habagamo ubuvanganzo nyemvugo bw'intambara, aho umuntu yirataga ibigwi bye ndetse akavuga n'ibyo yakoreye ku rugamba. Izo ndirimbo zose navuze haruguru zakorwaga mu buryo butangaje, kuko abazihimbaga ntago bandikaga cyangwa se ngo bagire aho babibika, ahubwo bakoraga icyo bita gutora igihangano. Ubwo nyine bakagenda babiragana mu bisekuru, sogokuru wawe akakubwira ikivugo cye, nawe ukagitora ukazakibwira umwana wawe, umwana wawe nawe akazakibwira umwuzukuru wawe, umwuzukuru wawe nawe akazakibwira ubuvivu. Nuko byakorwaga. Nitwa Ese MC Tiger, mugire ibihe byiza.